Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umva ndimwe, arabaza ati se zakatul fitri iyo itanzwe mu mafaranga bigenda bite, hanyuma uyakiriye we agenerwa iki? Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Zakatul fitri ni umugenzo mu migenzo y'idini rya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni na ibada muri ibadati, ni isengesho nk'andi masengesho, bityo rigomba kuba ryujuje amabwiriza abiri ariyo kurikora, kubera Imana, icya kabiri kubahiriza umugenzo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gukora iki gikorwa. N'umugenzo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuko intumwa y'Imana yasabaga ibyo kurya ikakira ibyo kurya, n'abakene bagahabwa ibyo kurya, kandi muri icyo gihe nta gushidikanya ko amafaranga yari ahari, kandi hari n'ibindi byari bikenewe bitari ibyo kurya cyane kandi bikenewe cyane nk'imyambaro n'ibindi bitandukanye. Ariko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yakiraga amafunguro, ikakira ibiribwa, hanyuma ibyo biribwa akaba ari nabyo isaba ibi biribwa bigahabwa abakene, kubera ko ibanga ryayo ari ibyo kurya by'abatindi n'abatishoboye kuri uyu munsi w'Eid, kugira ngo bifatanye n'abandi mu kwishima. Naho iyo utanze ibitari ibyo ngibyo, biramutse uyitanze umukene akayiguramo umwambaro, cyangwa se akayikishyuramo ikode y'inzu, cyangwa se akayiguramo ikindi kintu cyari kimubangamiye, cyangwa akishyura ideni n'ibindi, ibyo ngibyo ntago bikugeza ku ntego ya zakatul fitri. Hanyuma icyitonderwa babandi bavugira Imana n'intumwa yayo, bagashaka no gutangaza ibindi bitari iby'Imana n'intumwa yayo yatwigishije mu bikorwa bya ibada, abo bitonde cyane, kubera ko nta urusha Imana n'intumwa yayo mu kumenya icyo abagaragu bayo bakeneye, abagaragu b'Imana bakeneye. Bityo iyo Imana isabye ibiribwa, intumwa y'Imana ikavuga ibiribwa, biba bigomba kuba ibiribwa. Hanyuma utanze amafaranga adatanze ibiribwa, uyu nawe agomba kuba yujuje ibi bisabwa. Icya mbere nuko agomba kuba atizeye ko atanze zakatul fitri y'amafaranga, ahubwo agomba kuba atanze zakatul fitri y'ibiribwa, ariko ashobora kuba afite umwanya muke wo kujya kubigura, cyangwa nta bushobozi afite bwo kujya kubigura, cyangwa aho ashaka kuyitanga atahageza ibiribwa, nk'urugero rw'umuntu uri kure ushaka kuyitanga ahandi kure, kubera ko aho ari nta bakene bayikeneye bahari. Uyu nguyu ashobora gutanga amafaranga atumye uwo atumye kugira ngo ajye kugura ibiribwa abishyikirize umukene. Naho aramutse ashyikirijwe umukene, cyangwa se umukene aramutse ashyikirijwe amafaranga, aha ntago mbizi niba yaba ari zakatul fitri, Allahu a'lam, kuko zakatul fitri ari ibiribwa, bityo utanze amafaranga abagomba kuba atanze uwo ayahaye ngo amuhagarare kugura ibiribwa bishyikirizwe umukene. Icyitonderwa gikomeye cyane ahangaha nuko uwishyize mu mwanya wo guhagararira abakire mu gutanga zakatul fitri agomba gutinya Imana uko ashoboye kose, agomba kwitwararika, kubera ko yikoreye itanura ry'umuriro ku mutwe we, kuko yiyemeje guhagararira abakire muri ibada, cyangwa se abafite ubushobozi muri ibada bakagombye kuba bihagararamo, bityo agomba kuyubahiriza akuzuza n'amabwiriza n'umurongo isabwa, kandi muri iyo mirongo muri yo ikomeye kurusha iyindi harimo gushyikiriza umukene ibiribwa, n'undi ukomeye kandi ukomeye cyane kurushaho ni ukubimushyikiriza mbere y'isengesho. Aha ntihazagire ubyumva nabi ngo yumve ko uyakiriye ngo ayijyanire umukene, ayakira mbere y'isengesho hanyuma umukene we akaza kuyihabwa kuri lasiri ku munsi w'Eid, cyangwa se ku munsi ukurikira w'Eid, cyangwa ukurikira w'Eid, cyangwa nyuma y'isengesho niyo byaba ari mu munota umwe. Ntabwo ariko bimeze. Zakatul fitri igomba guhabwa umukene mbere y'isengesho n'uhagarariye ugiye kuyihagararira abakire kuyitanga, agomba kuyishyikiriza abakene nawe mbere y'isengesho. Iyo ibingibi atabishoboye, adashoboye kubahiriza amabwiriza yayo, ntago itegeko rimutegeka kuyifata no kuyijyanira abakene, bityo arayireka. Wala tazuru wazira ukhra, nta n'umwe uzikorera umuzigo wa mugenzi we, yareka abakire bakabyikorera. No mu mugenzo cyangwa se mu ibanga ryo kuba abakire ari bo babyikorera, nuko aba bakire iyo bagiye kubyikorera baba bafite ubushobozi n'uburyo bwo kuba bakemura ibindi bibazo mu bibazo umukene ashobora kuba afite. Kuko umukire aramutse azanye umuceri agasanga aho azanye umuceri harabura n'umwambaro wo kwambarwa, icyo gihe ashobora no gutanga na wa mwambaro, ariko iyo umuhagarariye ukajyana umuceri, icyo gihe icyo wahasanga cyose biragusaba kujya kuba umuvugizi, cyangwa se kwihanganisha uwo ngo, kuko ntiwashobora no kuvugira abantu 100,000 mu bibazo bitandukanye. Bityo ibyiza kurushaho ni uko umukene
abariwe uyakira kuva ku mukire, hanyuma uwiyemeje kuyihagararira nawe akubahiriza amategeko n'amabwiriza yigenga, hanyuma icyanyuma nuko nta geno ryagenwe riva muri zakatul fitri rihabwa uwihaye inshingano zo kuyihagararira ngo ayigeze ku bakire ku bakene. Bityo uyihagarariye kuyitanga aba ari igikorwa cy'ubwitange akoze n'umusanzu yihaye cyangwa se yemeje gufashamo abakene, bityo igihembo cye kiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se kuri wa mukire wiyemeje kugira icyo arenzaho kugira ngo amufashe cyangwa se amworoheze muri kari akazi, cyangwa se wamuhaye akazi akamuhemba, ariko kirazira kikaziriza ko hakorwa muri zakatul fitri igeno runaka ryaba rito cyangwa se rinini ngo ribe ryahabwa wa wundi wiyemeje kuyifata ngo ajye kuyigeza ku bakene. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yabishyira ku minzani yacu y'ibyiza, kandi akadushyira amagaragu be, kandi akaturinda ibizazane n'ingorane no guca ukubiri n'umurongo w'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu a'lam.